Ngwino we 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 we. Umva, uziko Kuri kumfotora wowe bite? Oya, ntabwo nari ngiye kumufotora. Uziko uzi gukora siporo neza. Ese bikakwemerera umwanya wo kumfotora wowe? Ese waretse nkagufasha gukora siporo nyine? Ndi gukora siporo. Nyine reka Ewa. ngufashe. Gira gutya, zana gutya nkwereke, zana gutya nkwereke, gutya. Gute? Gutya, aha. Gute? Zamura ugumishe hasi gutya. Si uri kubyumva gutya? Gutya n'aka ngaka uretse. Gutya. Oh, ni ugukora siporo. Reka kugira ngo ngufashe, ugabanye uretse. ibinure. Uretse nkwereke, ngaho gira sa noneho ujye uhindukira gutya. Ego, ariko mwana yanjye. Ah, Mwese ibi bintu bikoze imyaka ingahe? Umva, mbikoze icyumweru kimwe, kimwe cyonyine. Ukaba uzanye Kimwe. uruntu rungana gutyo Kimwe. inyuma. Cyonyine ndi Igo. gutwara inda. Babyaraga abantu bakora iyo bambaye ngo ikanzu, ariko njyewe uyu munsi ndi gukora siporo nambaye ikanzu. Ngasana, umva se, ahubwo se umva nkubwire. Ah, ndarushye. Umva nkubwire. Ah, ndarushye. Umva Nahereye kare. nkubwire nyine. Buriya ngewe ni nk'amahirwe ugize kuba duhuye. Uzi ko- Muzi iminota 5. Uzi ko ngewe Ayahe mahirwe? Uzi ko ngewe njya mfasha abantu bakora siporo kubona amajimu bakoreramo amasiporo, uri kumva? Oya, ngiye ngomba kubyikorera. Hoya. Jimu Noneho zirahenze, kubona no. abaterankunga babatera inkunga, ukajya ukora siporo baguhemba, bakwishyurira inzu, wowe ugakora siporo gusa. Bakora siporo banamenya? Bakwishyurira inzu, baguhemba ibintu byose. Mpuza nabo. Hita umpuza nabo. Abo bantu. Nakora siporo bampa n'amafaranga. Siporo ni ukuvuga ngo wowe icyo ukora, ukora siporo bakaguhemba. Bakampemba. Bakakwishyurira inzu, byanaba ngombwa bakanagutangira na mituweli cyangwa ubundi bwishingizi, wowe ukajya uza ugakora siporo Ni gusa. Koperative se ifasha abantu? Oya, ni ikigo nyine cyo mu rwego rw'isi gifasha abantu kugira ubuzima bwiza. Icyo kintu se kiri hano mu gihugu? Ego ko, kandi njye nyihagarare ndikubwira ngo ubu kano kanya Hita duhuye, unshyiramo, hita kano unshyiramo. kanya duhuye ubu ni nk'amahirwe Narazishoboye. ugize. Ariko narazishoboye, dore ndazishoboye. Rero Byose nahita mbikora. Ukuntu ibintu biba byoroshye. Umva, kuzikora biroroshye. Banza umpe akanimero kawe. Nimero kugira uhita unyandikamo. No, iyo bagiye kuguhemba bwa mbere se baguhangaye? Iyo bagiye kuguhemba bwa mbere biterwa n'umuryango ufite. Wenda niba ufite, wenda tuvuga ufite nk'abana batatu cyangwa bane, ntabwo baguhemba nk'ufite umwana umwe cyangwa nta mwana agira. Ndahita njya gutira mu baturanyi abana. Okay. Hari icyo bitwaye se? Shyiramo nimero, shyiriramo hano. Sawa neza. Izi ngizi. Uhita unyandika none se basi. Noneho Ndahita mbibona ubwo yuko ubwo nimero yawe rero nyibonye, hari dukurikiraho dukeya bisaba kugira ngo ntumenye nyine nagufasha mu gihe bibaye ngombwa, sibyo? Ntabwo tugoye. Ntabwo tugoye. Ndi tayari, mbwira. Icya mbere, Tayari. ubundi biranagaragara, icya mbere ni ukumenya ngo uburebure bwawe. Ah, yewe shaje yawe urabibona rwose, si ngombwa ngo ujye kwirirwa ngo urapima, ntubona ukuntu wowe ndeshya. Oya, icya mbere uburebure nyine ni uburebure. Icya kabiri, sa nk'uhindukira gutya ndebe nyine. Ehe. Babyemera. Genda gutya, hindukira gutya. Oya, hindukira gutya. Wowe bagufata. Bravo. None se Nizere ko uri kuri uhita unyandikamo utari Ndahita nkwandika. Ariko uri unzengurutsa Noneho gutya. ikindi kintu cya kabiri rero, ari nacyo cy'ingenzi ugomba gukora, ni ukugenda nkakujyana ahantu dukorera kuri ofisi, ukuzuza Nahagana ifishi. hehe? Ni imbere gatoya hano, urabona ugeze hano Ese ko hirya. ntuye muri karitsiye nkaba nahazi. Reba, ugeze hano hirya ahantu haba amarimbi, aho bashyingura. Ku irimbi neza gutya gutya, niho dufite ofisi haruguru yaho, umva se. Muyifite ngo Ku haraguru marimbi. y'irimbi? Wowe ukuntu byoroshye, urabona ugeze nyine hano ku irimbi, ubundi unashatse wagira waza tukagenda, ni ibintu byoroshye. No, bwira akantu gato nshaka kubwira. Muraziranye? Ujya. No, bwira akantu gato nshaka kubwira. Nta kibazo. Buretseho gatoya. Mubwire vuba ze tugenda. Umva sister, mbabarira, umbabarire, uriya mutipe ni dayimoni, njye namwiboneye. Okay. Thank you. Urakoze. Urumva wowe turakata gutya duhite Sasa tumanukira rero, hariya ku marimbi. Uriya musisita Iki? Aje ari njye wari gushaka nyine. Hari ibintu ambwiye mu rugo ngo umwana ngo agize ikibazo. Umwana? Ujya. Sanze ari umuturanyi ntanazi. Wowe urumva ni wowe. Nyine ibintu uri kukubwira kubyumva. Ibiki? Ndakubwiye ngo barambwiye ngo umwana agize ikibazo, kanjye kureba umwana. Nyine oya, buretse nkubwire, ariko ni ukuvuga ngo kuva wampaye nimero, iyi gahunda twayitangiye. Bibuze kumpamagara. Tugomba no kuyisoza. Buretse ni ukuvuga Ese ngo kuyisoza ni ku gahato? Kuyisoza ni ku gahato? Ni ukuvuga ngo ubundi ukuntu biba bimeze, urumva jyewe iyo wambonye ntabwo ubwo Uri nyine ikivejuru se? biba Uri byarangiye. ikivejuru se? Byarangiye. Nyine Rero wowe uri ikivejuru. uraza tugende cyangwa ubyihorere cyangwa ujyane Wewe ku mwana. wafashe nimero yanjye, sibyo? Mhm. Wewe uze kumpamagara nkusanga aho ngaho. Oya, turajyana. Ugiye ntabwo wagaruka kandi Kandi ni wowe ufite nimero yanjye. Oya. Mbaye imfungwa yawe se? Njye ngiye kuba imfungwa yawe se kuba Ngwino. Iwe, we, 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 we.